izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro, amahoro, amahoro ni meza bavandimwe. Tuyakunde, tuyishimire, kuko Imana idahwema kubitwibutsa. Hariho abantu badashaka amahoro, bagahora bahima bagenzi babo, nyamara ntibazi ko Imana izabibabaza. Amahoro, amahoro, amahoro ni meza bavandimwe. Tuyakunde, tuyishimire, kuko Imana idahwema kubitwibutsa. Tuyakunde, tuyishimire, kuko Imana idahwema kubitwibutsa. Kristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Mbanje kubashimira kandi nkomeje kubashimira mwe mwese mukomeje gufata umwanya wanyu mukaza hano gukurikira inyigisho, amasomo, inama n'ibitekerezo byinshi bitandukanye kuri shene yacu, shene yanyu ya Yezu Kristu na Bikira Mariya. Muri abantu b'agaciro, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi rero twongeye kugirirwa ubuntu, twongeye guhabwa andi mahirwe yo kubaho, yo gushimira Imana tuyisenga, tuyisingiza, kugira ngo nk'abavandimwe, nk'abana b'umubyeyi umwe, twungurane ibitekerezo, duhugurane, dufashanye kandi dusabirane, gutyo tubashe kugendera mu nzira imwe, mu nzira itunganye, inzira ituganisha mu ijuru, aho tuzaba mu byishimo bidashira, ibyishimo bihoraho. Uyu munsi rero nifuje ko twaganira ku kibazo kijyanye n'imidugararo, intambara, makimbirane, inzangano, urubugome, urugomo n'ibindi bibi byinshi usanga byugarije isi. Njye nawe turabibona kandi turabyumva kenshi kuri isi dutuye, hari ibyo byose maze kuvuga. Aho tubona intambara zitarangira, intambara zitemba cyangwa se zica benshi b'inzira karengane. Uyu munsi ndifuza ko amaso yacu tuyerekeza cyane ku mugabane wacu wa Afurika. Mugabane wa Afurika uhoraho intambara, uhoraho inzara, uhoraho ibibazo byinshi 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 bitandukanye. Ukareba ukavuga uti kubera iki? Nyamaze iyo urebye neza usanga Afurika nta kintu na kimwe ibuze, yewe nta n'icyo yari ikwiriye kubura, kuko niyo igaburira isi yose. Ariko birababaje kuba wa muntu ugaburira rubanda usanga iwe inzara inuma. Inzara inuma. Ahubwo ugasanga abantu benshi bibereye mu ntambara z'urudaca. Intambara z'urudaca. Ninde nande barwana? Umuvandimwe wica umuvandimwe we.
Iki kibazo kirakomeye kandi giteye agahinda. Muri Afurika ntabwo umuntu atinya gufata umuvandimwe we ngo amwice kugira ngo yivuge ibigwi cyangwa se kugira ngo amutware ibye. Mu yandi magambo, kugira ngo yikubire ibyari aho byose abihindure ibye. Biteye agahinda. Impamvu bibabaje cyane, buriya ku mugabane wa Afurika hariho abantu benshi bavuga ko ari abakristo. Ukibaza ukuntu umukristo uzi neza ko kwica ari icyaha yazinduka akajya kwica umuvandimwe we. Iki kibazo abantu benshi bakunze kukibazaho, ariko benshi bakabikomora mu Rwanda muri 1994, aho abantu benshi cyane cyane abanyamahanga bakunze kwibaza bati, none ko abakristu bari benshi byagenze gute kugira ngo abantu bafate imihoro bica abandi? Njye kenshi iyo mpuye n'icyo kibazo mbibutsa ko umukristo atica, ahubwo abisha abandi ni abishushanyaga, ni abavugaga ko ari abakristo ariko atari abakristo ba Kristo, kuko bariho benshi bitwaza izina rya Kristo ariko atari aba Kristo. Barahari benshi bavuga amasengesho ariko badasenga. Barahari benshi birirwa bagenda bazunguruka bavuga bati tugiye mu rugendo rutagatifu, ariko mu by'ukuri atari urugendo rutagatifu, ahubwo ari ukugira ngo tumenye imisozi itandukanye, hanyuma nidusubira mu rugo tubwire abandi tuti njye buriya nagiye Kibeho inshuro izi n'izi, rwose maze kuhamenya cyane, nagiye Fatima inshuro izi n'izi, nagiye Rurudi inshuro izi n'izi. Ugasanga twibereye muri ibyo, ariko mu by'ukuri abantu benshi muri twe bavuga Imana ariko badashaka gukora ugushaka kwayo. Umukristu w'izina rero, mu minsi ishize nigeze kubivugaho, arutwa n'umukristu utazwi. Kuko umuntu uvuga ko ari umukristu akaba ari ingwiza murongo, akaba akora ibibi kurusha abataramenya Imana, arutwa n'umukristu wibereye ahantu utazwi n'umuntu n'umwe, ariko ukora ibyiza, ukora ugushaka kw'Imana. Afurika ifite abakristu benshi, ifite abantu benshi bize, rwose bazi ubwenge, ngizo za masters, ngizo za doktora, ngibyi biki n'ibiki, ariko ugasanga wa muntu arutwa n'utarageze no mu kiburamwaka. Kuko umuntu muzima yakwiye guharanira inyungu n'amajyambere y'igihugu cye cy'umugabane avukaho, ariko usanga kenshi abo tuvuga bize, abo tuvuga batureberera, aribo babikurusha abanyamahanga, bakagambanirana, bakicana, bakaryaryana, bakagirirana amashyari, gasanga ibyo byose ni ibibazo bituma abaturage benshi ba Afurika bahora mu gahinda kadashira. Bahora mu gahinda kadashira. Hanyuma babandi bize
bajya kuvugaho ikibazo gituruka bakatubwira bati ni ukubera abazungu cyangwa se ni ukubera ibihugu bikomeye. Ni gute wansobanurira ko umuntu yaza akagushyiramo umutima wo kwica umuvandimwe wawe usanzwe udafite ubugome muri wowe? Ni gute umuntu yagushyiramo kwica umuvandimwe wawe ukemera? None se namara kwica umuvandimwe wawe, wowe ugira ngo arakurebera izuba? Abanyafurika benshi cyane cyane abize n'abahagarariye abandi barikunda cyane, hanyuma kandi bakagira ubugugu bakagira ubugugu bakigwizaho ibintu, noneho ugasanga aho kumvikana n'abavandimwe b'Abanyafurika ahubwo abantu benshi barisumbukuruza biremereza biyomeka kuri abo banyamahanga benshi mu Banyafurika bashinja ko ari bo babuza amahoro Afurika. Ukibaza uti umuntu muzima utazi guharanira inyungu n'amajyambere y'igihugu cye agamije iki? Arerekeza he? Azagarukira he? Aha rero ndifuza kuvuga nti Afurika nta mahoro izagira igihe Abanyafurika batari bagira ibyishimo ngo bubahane kandi bafatanye. Kubahana bitera ibyishimo, hanyuma ahari ibyishimo ubwumvikane bikazana amahoro. Bikazana amahoro. Abasenga rero bo muri Afurika, mukomeze musengere cyane Afurika, nubwo n'isi yose tuyisabira, ariko Afurika niyo ifite ikibazo cy'aho umuntu atumva uburenganzira bwa mugenzi we, ahubwo akumva ko kwica abo atiyumvamo araba akemuye ikibazo, ntamenye ko ari umuvumo ari kwirundaho, ndetse umuvumo uzakurikirana n'abamukomokaho bose. Ngicyo ikibazo Afurika ifite, bafite uko bitwaye, natwe uyu munsi dufite uko twitwara. Nta n'umwe ukosora ikosa, ahubwo usanga dukomeza kugereka amakosa hejuru y'ayandi. Tumeze nka kwa kundi abantu bavuga ngo bicariye ikirunga kigiye kuruka. Duca kenge, dusenge, dushishoze, maze dukore igikwiriye. Twiheshe agaciro, twikunde tutikunda by'agakabyo, twikunde dushimira Imana ko yaduhaye umugabane mwiza wa Afurika, maze ikaduha no kuyimenya. Icyo igikenewe, dukunda ukuri. Nidukunda ukuri tuzatanga ubutabera, kandi ahari ubutabera amahoro ntasigara. Urukundo ruturange nk'abana b'Imana, abana b'umubyeyi umwe, abana bagamije gukora icyiza uyu munsi. Afurika rero uyu munsi ikeneye inkunga yanjye nawe, kuko njye nawe nitudakunda Afurika nta wundi uzaza kuyidukundira, ahubwo ababishoboye bazakora ibishoboka byose, bahagukure, bahankure,
kugira ngo hahinduka habo. Uyu munsi reka dukanguke dukunde ibyo twahawe n'Imana, ibihugu byacu, umugabane wacu wa Afrika, maze twumve ko ikibazo cy'Afrika kigomba gukemurwa n'Abanyafrika. Nta kwitana ba mwana, nta guca ruhinga nyuma ngo bamwe bagambanira abandi, nta kwiyorobeka ngo bamwe bica abandi, kandi nta nyota yo kwikubira kuko iby'isi birashira. Iyo ufite amahoro ukumvikana n'umuvandimwe wawe, ukumvikana n'umuturanyi wawe, burya nta byishimo birenze ibyo. Nta byishimo birenze ibyo. Afrika ifite urubyiruko rwinshi, urubyiruko rwinshi ariko rubabaye, rubabajwe, ruserera, rurindagira, rurindagizwa, rudafite epfo na ruguru, rudafite epfo na ruguru, aho usanga abana benshi b'urubyiruko bashakira ibisubizo mu bwiyahuzi. Niho kenshi usanga benshi bishora mu ngeso mbi kugira ngo babeho, kugira ngo bakunde babone ibyo bashyira mu gifu cyabo. Ariko kandi wareba ugasanga Afrika irakize, irakize, ariko ubukungu bwinshi bwikubirwa n'abantu bake cyane, bakarya bagasigaza bakamena, abandi bicwa n'inzara. Birababaje kubona abana ba Afrika barwaye za bwaki, batagira icyo kwambara, nyamaze mubikubiye iby'abandi, ubareba ukagira ngo batuye mu ijuru. Abanyafurika rero, cyane cyane abize mufite ubwenge n'abayoboye abandi, nimukore ibishoboka muharanire inyungu za rubanda, inyungu z'abakene, inyungu z'abavandimwe banyu. Inyungu za ba so na ba nyoko, inyungu za bashiki banyu, ba nyogosenge, kuba umuntu ukomeye ntabwo bituma wikura mu bawe ngo wumve ko ubatambutse, ufite ibyo ubarusha cyangwa utagisa nabo. Oya, ubwo ni ubujiji. Gukira kwiza, gukomera kwiza, gusirimuka kwiza, ni ukumenya abawe, ni ukumenya abawe. Mu bushobozi ufite, mu mirimo ushinzwe, ugaharanira inyungu za buri wese, kugira ngo igihugu cyawe, umugabane wawe, bibeho mu mahoro, buri wese yishimye, buri wese yubaha undi, buri wese yumva koko ari iwabo. Kwiyumva mu rugo,
Afrika yamenye agaciro ke, akamenya ubwiza bw'umugabane avukaho, akamenya ko nta wundi uzaharanira ibyiza bye uretse we ubwe, Afrika izagira amahoro. Abantu bazarekeraho kwicana. Abantu bazarekeraho kwicana. Hari igihe bijya bitera ubwoba cyangwa se ukibaza uti kuki amaso areba hariya atareba ahandi. Aho usanga iyo hari umuntu wenda mu gihugu cy'Ubudage, Ububiligi se, Ubufaransa se, hapfa umuntu umwe wenda yarashwe n'umuntu ku muhanda, birumvikana ni agahinda, ni ibyago, ni ingorane, biba bibabaje. Abantu bakasakuza cyane, yewe n'Abanyafurika benshi bakajya mu mihanda bati ibyo ntibyari bikwiriye. Ariko nyamaze miliyoni z'abantu zirapfa muri Afurika, Abanyafurika bagakomeza kubaho nk'aho nta cyabaye. Kubera ko umunyafurika muri Afurika ntabwo ashaka kumva no kubwirwa no kumenya uburenganzira bw'umuntu cyangwa se uburenganzira bwa mugenzi we. Oya, umunyafurika cyane cyane abakomeye baharanira uburenganzira bwabo, ntabwo bita ku burenganzira bw'abandi. Igihe cyose rero tutari twamenya agaciro ka buri muntu ngo buri wese agire uburenganzira busesuye, Afurika nta mahoro azabamo. Abantu bazahora baryana, barwana, bashyamiranye, bagambanirana, bagirana amashyari n'ibindi n'ibindi byinshi bibi bituma nta mahoro atura mu mitima y'abantu ndetse no mu bihugu byabo no ku migabane yabo. Afurika ifite ibihugu byinshi biri mu ntambara. Intambara zikorwa n'Abanyafurika. Birwa bicana aho gufashanya. Birababaje. Birababaje ariko by'umwihariko nk'uko nabivuze mu kanya, bigatera agahinda kurushaho iyo tubonye ko abakora ibyo bikorwa biyitirira cyangwa se bitwikira izina rya Kristo. Biyita abakristo. Ni abakristo batari abakristo, abo ntibakuraze ishinga, ntibatume kumva ko abakristo bagira nabi. Oya, umukristo ntiyica, umukristo ntiyangana, umukristo ntiyiba, umukristo ntabwo akora ikinyuranye n'amahame y'ubukristo, umukristo ntakora icyo Kristo Yesu yanga. Umukristo akunda abandi nk'uko yikunda. Gutyo, iyo ukunda abandi nk'uko wikunda, ntushobora kwicana. Iyo ukunda abandi nk'uko wikunda, ntushobora kugira uwo ugambanira cyangwa ngo ugirire ishyari mugenzi wawe. Kuko icyiza wifuza ni cyo umwifuriza, icyo utifuza ko kikugeraho ntabwo wakifuriza abandi. Mucyo rero uyu munsi dusenge, dusabe Imana irangize intambara ziri mu mitima ya benshi, kugira ngo n'intambara zo mu magambo ndetse no mu bikorwa aho abantu barasana, aho abantu bicana, zirangire. Zirangire. Intambara zo mu mitima ya benshi nizihagarara, n'izo zose zizarangira. Uyu munsi rero ni wo munsi dufite wo kugira ngo dusenge tubikuye ku mutima, kandi dusabe ubwenge duhinduke. Duhinduke, tumenye agaciro ka buri muntu, kandi dushimire Imana ibyiza yaduhaye, iduha umugabane wa Afurika utagira uko usa.
hanyuma niturangiza twirinde kuba abanyamwigendaho dukunde n'abatuye isi bose kuko twese turi abana b'umubyeyi umwe imbere y'Imana nta mwirabura uhari nta muzungu nta mwarabu nta munyaziya uhari ntaki imbere y'Imana hari umuntu yaremye mu ishusho ryayo iramurema kubera iki twicamo ibice kubera iki twiyanga kandi Imana yaradukunze kubera iki twigira babi kandi twararemanywe ubwiza bw'Imana kubera iki uyu munsi reka twange icyaha n'igisa nacyo tutsinde Sekibi n'ingabo ze zose n'imitego ye yose kugira ngo dukunde ibyiza dutange ibyiza kandi dukore neza dukore ibyiza mukomeze mugire umunsi mwiza kandi twese hamwe dushimishwe no gukundana dukunde abandi nk'uko twikunda tubakunde nk'uko Kristo Yesu yadukunze twahawe ku buntu reka natwe dutange ku bundi Imana ibaho umugisha kandi ibahozeho ineza yayo dukomeze dusabirane bamwe ku bandi nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nibubahwe n'ubu n'iteka ryose amen Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Yesu ndakwizera Bikira Mariya utarasamanye icyaha urajye dusabira twese abaguhungiyeho Bikira Mariya utarasamanye icyaha urajye dusabira twese abaguhungiyeho Bikira Mariya utarasamanye icyaha urajye dusabira twese abaguhungiyeho Mwamikazi wa Afrika udusabire Mwamikazi w'amahoro udusabire Yosefu mutagatifu udusabire Marayika Mikaeli mutagatifu dutabare mu ntambara turwana uturinde ubugome n'imitego ya shitani turasaba twiyoroheje ngo Nyagasani Imana yidutsindire kandi ku bubasha bwe wowe mutware w'ingabo zo mu ijuru use urohe mu muriro shitani na roho mbi zose zijarajara ku isi zishaka koreka roho z'abantu amen amahoro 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 ni meza bavandimwe tuyakunde tuyishimire kuko Imana idahwema kubitwibutsa hariho abantu badashaka amahoro bagahora bahima bagenzi babo nyamara ntibazi ko Imana izabibabaza amahoro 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 ni meza bavandimwe tuyakunde tuyishimire kuko Imana idahwema kubitwibutsa tuyakunde tuyishimire kuko Imana idahwema kubitwibutsa ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu